Ya, tugiye gutegura inyama ishyirwa ku mugati izwi nk'inyama y'igikanu cy'ingurube. Ni inyama iryoha ku mugati. Ukuntu bayitegura, ni inyama umuntu agura isanzwe irimo umunyu. Ukuntu tuyitegura rero, turagenda tukayikoraho ino sashe. Iyo tumaze kuyikoraho ino sashe, urabona ko iba abantu bayitunganya ntabwo ubu iyi nyama ni mbisi, ariko urabona kuko iriho indodo zayo ziyidoze. Rero inyama yacu, hano ndi gutegura n'isosi. Inyama yacu uko tuyiteka, turabanza tukayireka ikaba imeze gutya. Imeze gutya rero, urabona kuko ukuntu bayikora hariya, bayikora ku buryo umuntu ashobora kuyitunganya ikaba inyama yo ku mugati. Cyane cyane abana bajya ku ishuri, iyi nyama iba nziza cyane, ni inyama irishwa umugati. Ibirungo byayo rero nta bindi: ufata seleri yawe, ni iyi ngiyi nahase, ukaba ufite karoti, ukaba ufite igitunguru, usigaye ukaba ufite n'isafuriya yo kuyitekamo. Iyi nyama umuntu agomba kuyiteka iminota itarenze 20. Ahasigaye wamara kuyiteka iminota 20, ubanza ukamera nko ugashyiraho amazi akabira. Amazi iyo amaze kubira, uhita uyikuramo ukayishyira mu yandi mazi mabisi. So inyama yacu rero, amazi yacu tugomba kuyacunga. Abu yamaze kubira. Iyo amaze kubira, iyi nyama tuyishyiramo iminota 2 kugira ngo bagiteri zose zishobora kuba zishobora kuba zaraje mu nyama aho yari ibitse zose zikabanza zigapfa. Turayishyiramo imaremo iminota 2. Iminota 2 niyishyiramo hano gutya, ubwo ngubwo turayikuramo tuyishyire ahandi. Iminota 2 rero ishize, inyama yacu tuyikuramo hano muri aya mazi, tukayikuramo neza. Ubu bagiteri zose zashize. Tumaze kuyikuramo, aya mazi turayamena. Aya mazi aramenwa, amara kumenwa tugashyiramo andi mazi mabisi. Ya nyama yacu tukayizana tukayishyira mu mazi mabisi. Amazi aba agomba byibura, noneho amazi mabisi iyo tumaze kuyashyiramo nka gutya, tugashyiramo, tuyigarura ku ziko ryacu. Nta munyu dushyiramo kuko ibisanzwe irimo umunyu. Noneho tugashyiramo bino birungo byose, tugashyiramo seleri, karoti, ibitunguru, kugira ngo inyama yacu ihumure neza. Rero tumaze gushyiramo bino byose, ibirungo byayo byose, iyi ni inyama y'umugati turi gutegura. Turapfundikira tugategereza iminota 20. Iminota 20 nishira, inyama yacu ubwo ngubwo iraba itunganye. Turayikura, turayibikana n'aya mazi, ejo tuzayikate itangire ishyirwe ku mugati. Iyi ni inyama ikomoka hano ku gikanu cy'ingurube hano gutya, iraryoha cyane ku mugati. Nyuma y'iminota 2, 20 irabihiye.